Tugiye gusoma agakuru, sibyo? Mulisa na Mutoni batunze inka yitwa Vumera. Mwayibonye inka? Mwayibonye? Inyereke. Irihe? Iyo, yego. Ehe, nyereke inka. Inka irihe? Yego, bari kugira ute? Bari kuyikama. Bari kuyikama. Bari gukama mu iki? Amata. Inka irihe heraye? Inka irihe? Ngiyi. Ngiyi. Inyereke inka irihe? Bana ingirihe Mulisa rihe Mulisa rihe uyu ni papa wa Mulisa ka Mulisa nakuruzi Mulisa rihe twagiye Vumera ni inshuti ya papa iyo ayihamagaye iritaba ngo mo sibyo ikaza ubundi akayihiki akayiha ubwatsi sibyo twabonye ko inka irya iki ubwatsi sibyo raye inka irya iki ubwatsi sibyo munyereke icebe ry'inka icebe ririhe aha niho hava iki niho hava Inoki. Oya. Hava. A. Ama. Papa akunda Vumera kuko ikamwa amata menshi. Hano papa ari kuyiha iki? Ari kuyiha iki buraye? Nayicara neza. Ari kuyiha? Ubwatsi. Buri hehe? Ngo ubwatsi. Sibyo? Bana ari kuyiha iki? Ari kuyiha? Ubwatsi buri hehe? Ubwatsi buri hehe? Ubwatsi buri hehe? Hanyuma mama nyereka mama rero wa Mulisa. Mama wa Mulisa ari hehe? Mama wa Mulisa ari hehe? Mama wa Mulisa ari hehe? Ari hehe raye? Mama wa Mulisa? Mama wa Mulisa wamubonye, sibyo? Bafite inka sibyo kandi inka yabo inka ngiyi sayibonye wabonye agaka gatoya kari kugira ute kanyereka manzi kari kugira ute kari konka agaka gato kari he agaka kari he kari kugira ute kari konka sibyo hano munyereke igare noneho igare riri he igare ninde waza akanyereka igare riri he ngwino urikoreho turebe ngibyo sibyo igare buraya riri he ngwino ukore ku igare ngibyo igare riri he ngwino urikoreho munyereke noneho umupira uri hehe mwese muze munyereke umupira amazi nayo ngwino uretse kugenda uhagarara hano munyereke umupira nayo nawe ngwino umupira uri hehe umupira ngo uriya bari kuwukina sibyo ngo buri wese nakore ku mupira ukoreho nawe manzi koreho nawe nayo umupira bari kuwukina sibyo bari ku ishuri bari gukina iki bari gukina umupira mwarimu ari he munyereke mwarimu rayi mwarimu ari he dore mama wa Mulisa akunda kunywa sibyo amata ndetse akayaha na ba Mulisa sibyo dore ya nka iri kugira ute iri kurisha uraka agaka gato sibyo ngaka hano kari konka mama aduha amata ya Vumera asagutse data akayagurisha sibyo hano bari kunywa iki amata sibyo bari kubahereza amata hanyuma uyu ni papa wa Mulisa
ajyanye andi mata mu isoko. Sibyo? Sibyo? Ajyanye ku isoko. Dore ba Mulisa barimo baranywa iki? Amata. Sibyo? Dore ngaba hano. Bari kunywa iki? Bari kunywa amata. Manzi bari kunywa? Bari kunywa iki? Manzi bari kunywa iki? Bari kunywa? Amata. Amata y'iki? Y'inka. Sibyo? Sibyo? Mulisa na Mutoni biga neza kuko banywa iki? Banywa amata. Ninde ukunda amata? Urayakunda bana? Ukunda amata? Nawe ukunda amata? Ukunda amata? Ntabwo ukunda amata? Ukunda amata rayi? Ukunda amata? Aha, tuzayatunywa amata tugiye ku ishuri, sibyo? Amata ni meza, sibyo? Dore noneho abana, mwarimu ashishikariza abana kunywa amata, abamo intungamubiri kandi atera imbaraga, sibyo? Amata ni meza, sibyo? Iyo umuntu yayanyweye aba ari gukina, urabona bano bari gukina agapira, sibyo? Bari gukina agapira kubera banyweye iki? Amata y'inka kandi meza, sibyo? Ibyishimo dufite tubikesha iki? Vumera. Urabona ya nka bari kuyiha iki? Ubwatsi, sibyo? Ya nka papa ari kuyiha ubwatsi, sibyo? Dore ngiyi hano, papa ari kuyiha iki? Ubwatsi kugira ngo izane amata menshi, sibyo? Aha, murakoze cyane. Muri abana beza, sibyo? Muri abana beza. Agatabo turagahande? Turagahande? Wowe, ubu ufite n'akandi, sibyo? Akareka tugahera Isa, sibyo? Tugahende? Tugahe wowe? Akangaka tugahera Isa? Aka tugahera Isa, nawe ufate akangaka, sibyo? Siko bimeze? Wowe, murakoze cyane, sibyo? Sibyo? Ngaho mwiha amashyi rero, muri abana beza. Mukoma amashyi, muri abana beza, sibyo?